Se abantu ni abantu, noneho bagikodesha, ni ukuri. Ariko aro Alvempes. Ahubwo se wamubuza, wamuburiye? Niba data uzi ko inzu yanjye igiye gusenyuka kubera kubura abakiriya, ni ukuri. Imana we, Imana we, ewe Mana we, ni ukuri kw'Imana we, ntabwo abantu baheruka gukodesha, abaturage barimutse koko. Mana we, inzu yanjye igiye kuba kubera kubura abakiriya koko. Eba ni ukuri, Mana we, Mana we. Aro. Alo. Umva. Yego. None nta muntu yomba ntashaka icumbi? Ahubwo ndi kubona abajama bawe ngo bari inaha vuba. Barashaka inzu. Imana we, Imana iserebure we, Imana iserebure, ni ukuri, Imana iserebure. Imunsi munsi y'akantu ku munara 0120. Ari ku muhanda kangahe? 80 100,000. Eh, turaje ntabwo. Tebuka, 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 jya kubyara abana we. Ategeye ndi bya wa mugabo. Wapi, jewe abantu, jewe landlord, uva nkubwire, inzira hari meza. Noneho ikirenzeho ni ukwenda gusenyuka nyine uruhande rumwe, ariko inzira ihari pe, irahari, ni ukwikwiye Imana. Uko menya ko bashaka akazu nibura kariho umusenyi, kariho utuntu nyine gasa neza, karimo na sima. Ese ngo imvu y'ibyo ntaje yagiteye n'umucanga w'umutuku, maze nuko ndiho abajura babye n'amakaro we. Eh, baba we. Mwumva se, mubwire ngo mubwire se. Ubwo twaje. We, ni muzi rwose, mani serebu. Sawa. Sawa. Ah, boss. Eh, shaka umuntu usinzira ku manywa. Wapi, ntabwo ndi gusinzira. Uri hehe? Kare neza n'umubiri. Hey, Komera Landlord. Ukomere, muraho, muraho. None se Shaka inzu. Wahita. Inzu se inzira hari, mwa bana mwe rero, mwa basore mwiza mwe mufite n'ibitwe rero, ndeba. Ubaze kwita abakiriya ntabwo byemewe. Wapi? Wowe tuvugane igiciro, amafaranga aha. Amafaranga, inzu ni 100,000. Ari meza, ari meza neza. Landlord. No, 100,000. Kuko dukeneye inzu cyane. Cyangwa harimo 50. Ayandi ni abanyako. Yego, sawa, ngo rero mba nkunsunikira. Nomero yanyu 07815. Wayibonye? Eh, nyine ngo nsunikira izo noti ubwo ngubwo. Zahageze. Urabona akamesaje kanyu. Katukomoze. Noneho ejo muzansanga aha ngaha byo kubereka inzu nyine ukuntu rwose mwibera. Ukwezi kwa nyuma rwose mu kwa 17 nzaba rwose n'ukwezi kubona ngo nimwigendesha. Kandi rero bariya bajama rero, umva yo ukuntu biteye, bampaye udufaranga tw'imice n'ikiza. None se urashaka ko nyuma ya komisiyoneri? Waburirwa. Nakumvise utangiye Wabira- kwiza. Umva Landlord. Ntabwo wanyira. Reka nkwereke, reka nkwe 5 gusa, kuko bampaye dukeya. 5 ni ukugenda ukikiza. Guhaye. Ni. Nibura iyo 15 njye kwinywera kabiri. Umva ngo 15, ariko uwo mutwe wawe urimo iki? Urimo amazi. Barangiye inzu. Umva ndagara. Akwibuke n'ahantu iri mu mategeko bashobora kutayemera. Nyine se nawe, iriya nyine pasi twayirya ubu ntabwo nta mafaranga asubizwa. Bari bagukubita hari umwenge wose agaca amabyi. Niyo wananyara ntacyo waba. Ngo reka nkwereke. Gasunika ikimi none. Nawe ariko zigaye umene, landlord. Nanayagukata ngo uciye nawe uririza komana we. Wamaze. Ah, kwiye umugabo. Ngo nyine kagame zanjye zizi wakabonye. Abanza handike nomero 5 n'abandi. Zeru. 078. Ingo. 3000. Ingo. 3502. Yego. Kohereze kwerezeta nkumva. Ah, gira vuba, gira vuba, gira vuba. Naka. Cyaka cyaje, cyaka cyaje. Gaje ariko gaje. Eh, yaje katuyumvise katuyumvise. Dore ngiyi do. Apo twagiye. Noneho rero kuri bijya kugenda barabo bire, ejo tuzahurira aha ngaha. Nanjye ubu rero tugende kunywa kamwe kwande kwa mucoma. Ah, twagiye tujye kwa za foroza ahubwo. Yaba. Twagiye sha, twagiye. Bagenda neza. Ati we, nindi maze kuza sha. Umva, sinzi umuntu Hello. Hello. Yego, urinde uturuka hehe? Eh, so, umutekamutwe bo. Wapi, ngo ni ka kagabo wazanye wowe. Yewe. Kandi nari mvuye kwikubitira umwenge. Eh, ni kazoto. Yego. Ese kwasize basi ntabwo yabahera ubuntu. Umva rata, umva rata, ndaje. Iminota 2 rwose iyi ndaba nahageze rwose. Umva rero. Subira inyuma se. Sura inyuma tujya kureba rwose. Muraho, muraho. Ah, biraho, biraho, biraho. Singa abantu baboneka ni Umwe mu isi. Hoya, landlord, landlord. Yaravuga byinshi. N'akavuyo gake. Rwose viye ndabona ari umuntu w'iniga, ariko nyine twaje rero tujye kureba yanyu. None se ahubwo mwana matora muzanye murahita muguma? Wewe tuzazana amatora yo kuryamamo, noneho ari uko twashimye aho tuzaba, tuzabonye twashimye tubone Muze, kuryama. muze, muze. Twagiye, Wait, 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 wait. twagiye, twagiye abana, twagiye, ikindi twagiye. Ah. Ubwo rero kandi boss, iyi niyo nzu rero. Iyi ni inzu wazanye kubamo. Iyi niyo nzu. Ati shaka ndebe, ushaka kunyura. Reba, iri ni idirishya sha. Aba bana rero umuryango bahari. Rwose iyi ni inzu yo kubamo. Iyi niyo nzu rwose kandi niyo nzu tubaye. Nyir'ibyondo nakora nano inzu rwose ntabwo nayemera pe. Ase ubutware icyo kwiyemera. Iyi nzu ni mbi, reba, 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 reba. Umva. Aha ni inyuma. Mujye murebe mo imbere. Aha ngaha kandi ikindi wibuke ko ariho heza. Urebye inyuma ikibuno kiri hasi cy'inzu, ariko rero ntabwo mwabura ahantu mwikinga. Ahubwo rero jyana n'abasore bawe baze muceke inzu neza, mubirebe rwose. Reba rwose, reba, reba ubwire, reba ubwire, reba murebe mumbwire rwose, murebe mumbwire. Mwihute. Murebe rwose mumbwire sha. Mwikoze, mwikoze. Ariko rero boss, nani rero tundi ibi byanyu uko mbibona bifite akavuyo, ahubwo kuko ibi ngibi bigufashe byagukuramo inkoto n'ubundi abana bese bakeya baragahambira. Amafaranga dore wowe waje ushyigikiza wowe waje n'agasuku bagiye yewe amafaranga yacu wewe. Mukomeje rwose kudushyigikira, sub mukomeze mushyireho, musharinge, like, comment kuri Rukara TV, ku buryo rwose mujye munatwandikira niba video yagushimije, ubwire ngo video yagushimishije. Ikindi noneho ubu ngubu turi no kuri Felix Show TV. None ubu ngubu igiye kuzona n'abari bose mujya mwumva nyine mu Rwanda bakomeye bose niho bagiye kujya bahurira. Ubwo rero inkunga yanyu turayikeneye, mukore subscribe mbere na mbere kugira ngo mukomeze mudushyigikire. Ciao ciao.